Bayo reka nkubwire tutaciye no ku ruhande nge maze kubona experience ingaragariza yuko abantu bubatsingo ari bo bahura n'ibishuko biruta ibyo twe duhura nabyo niba umuntu ashobora gutekereza yuko dushobora kugushwa ngo nuko tudafite abagore tutashatse ibyo nukwibeshya cyane kuko ugushaka sibikuraho cyacyo busambaye uwo muzi uba mu muntu umuntu awuranduramo mbere ntago nukuvuga ngo gushaka ntabwo ari byo bituma umuntu atagwa mu busambanyi ahubwo ugomba gutsinda ubusambanyi na mbere y'uko ushaka nk'urubyiruko ikintu kitugerageza ni iki kindi nta nzoga itugerageza nta bindi bitugerageza akenshi na Afurika y'epfo na Afurika y'epfo nshuti bakunzi mukunda gukurikirana Isezerano TV nkuko musanzwe muyikurikirana turabasuhuje turazi neza ko muri abakunzi b'Isezerano TV rero gera ku izina Isezerano TV uhite ukandamo urabona ahantu hatukura ukore subscribe cyangwa se abone nurangiza hanyuma ukanda ku kazogera kari hirya aho ngaho urabubaye abone mu Isezerano TV nkuko mubizi rero ntabwo uyu munsi wa none Mazimis nifuza kuganira n'umukozi w'Imana Pastor Janvier niwe n'umukozi w'Imana turamuzi yarasengewe yari imitswe ariko hari iby'abantu benshi bibaza kuri Pastor Janvier yesashimwe cyane yesahimbazwe watangira wibwira abakurikiranye Isezerano TV amaze kumvuga ni Pastor Janvier yego turabashuhuje abakunzi b'Isezerano TV aho muri hose turabashoje mugubwe neza amen Pastor Janvier niba atari ibanga itorero ryawe ryitwa nguke blessing miracle church ni wowe repre ni apostle Commander Claude ntabwo uri representant rero wowe nge ntabwo ndi representant nyine ndabivuze ubwo apostle no umubyeyi yego imana iguhe umugisha abantu benshi rero si wowe gusa no kubandi bakunda kwibaza ikibazo kimeze gutya bati ni gute umuntu ashobora gukorera Imana kandi ari umusore gukorera Imana biri kwinshi ariko se ni gute umuntu yaba umwungeri ni gute umuntu ashobora kuba umwungeri cyangwa pasiteri kandi ari umusore ubu rero iki kibazo mbajije ni cyiza cyane kiranoroshye iyaba nari nkiri muto nakavuze ngo uzambarize umubyeyi ariko nange ndo umugabo kwivugira yego buriya kugira ngo uhabwe inshingano nk'izi ngizi ni inshingano ziremereye ntabwo ari inshingano z'abantu kuko bibiliya iravuga ngo uwo murimo uhabwe umuntu utaje vuba ngo ahubwo ubimazemo igihe kubimaramo igihe ntago bivuze kubumazemo imyaka myinshi ahubwo uri mature ukuze mu mwuka yego kandi ntabwo ari mu mwuka gusa ukuze no mu mubiri kuko imyaka y'umubiri nayo irahari hanyuma rero uwo murimo ni mwiza cyane kuko bibiliya iravuga ngo uwifuje uyu murimo aba yifuje ikintu cyiza ntabwo kandi ari umurimo mu buryo bw'umubiri si umurimo wakwifuza ahubwo ni umurimo wakwifuza uri mu mwuka rero cenarize niga numva nzaba minister numva nzaba umuntu ukomeye mu bindi bintu ubu ndakomeye cyane kurenza ibyo none se warize wiga umvuza ba minister none se Pastor Janvier niba atari ibanga ufite amashuri angahe aya mashuri yanjye ntago ndibo yavugira ahangaha kuko ntabwo ushobora kuba ministry uri umuntu waho ngaho gutyo usubwira nibyo nkubwira nibyo nkubwira ngo numvaga ngiyewe intention yanjye ari kugira ngo nzabe undi muntu runaka nzabe depute cyangwa nzabe umuyobozi cyangwa nzabe umuyobozi wa banka ku isi ku rwego rw'isi nizo intention zanjye nabaga mfite hanyuma rero bityo ariko nsanga ntabwo aricyo cyanjyanye kwiga icyanjyanye ku ishuri ndumva nibuka ko kera Imana yari yarambwiye ngo uziga ariko kugira ngo nkorere so rero naje kwisanga muri uyu muhamagaro kuko ijwi ryarongereragaruka yarambwira ngiye gutana yarambwira ngo ntabwo byibuka ko ariko twavuganye so rero nza muri uyu murimo kandi buriya ikintu nakubwira iyo umubyeyi ageze igihe cyo kubyara aho afatiwe ibise arabyara
wenda nko kuri uyu munsi bajya mu bitaro barajyanwa mu bitaro ariko mbere niba yabagari mu murima yabyariragaho ngaho yaba ari he nuko nyine byagendaga gutyo so mu bise byo mu mwuka rero niko bimeze igihe cyo kuba wenda runaka kuba uba qualified kugira ngo winjire muri uyu murimo runaka ntibisaba ngo ube warashatse ntibisaba ngo ube warabyaye ntibisaba ngo ufite imyaka y'iniyi ntibisaba kugira ngo ube warize amashuri aya naya ntibisaba ibintu birebire bisaba ngo igihe cyageze rero imana ni hatari ntago imana imeze nk'abantu ntago ishobora kuvuga ngo kubera ko atari yashaka ndibuze kurindira ngo azabanze ashake no imana niba utarirwanye ngo ube warashatse kuko imana hari ibintu yaduhaye iratwemerera mugende ni uburenganzira niba rero waratinze ntago biri bubuze umurimo w'Imana gukomera igukomeza icyambere ni inyungu z'Imana Imana igufitemo izihe nyungu akenshi burya inyungu z'Imana muri twe ziza mbere kuko tumeze nk'imbohe turi abantu batagira uburenganzira bwacu ahubwo tugomba kugendera mu burenganzira duhabwa n'ijuru noneho Imana ishobora kuvuga iti inyungu zawe zizaza nyuma ari naho bibiri ivuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana niwe Yesu yarari kubwira abantu ati mubanze bushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kose ibindi muzabyongererwa bivuze iki rero bivuze ngo hari ibyo tubanza kwa accomplishinga hari ibyo tubanza kugeraho nukuvuga ngo niba tutiyitayeho ngo nazazindi inshingano zindi tube twazikoze ubwo ntibiri bubuze Imana kugira gute gukomeza gahunda yayo birashoboka ko kuba nkiri umusore ariho Imana ibifitiye inyungu we never know ariko icy'ingenzi nuko umurimo w'Imana ukorwa noneho nanjye nabwira abantu bankurikiye ko ntabwo ngewe ndi Pahoro ako kantu nari ngiye kukakubaza twinjira mu kiganiro nyirizina kuko nta nubwo kiri butinde uyu munsi wa none Pahoro yaravuze ngo gushaka ni byiza ariko kudashaka aho birusha kuba byiza none urateganya gushaka buriya rero kera kuva kera najyaga mvuga ngo nzaba Pahoro ariko nyine ni kwa kundi haba hari umwuka kurimo uri buze kuzahuriraho nawe nanone nkumva ko nzabaho nyine nikorera inkorera Imana gutyo gusa ariko bisa naho byankurikiranye uziko ngejeje imyaka 40 ingahe yose ningahe 40 ingahe ningahe nawe yiyumve nyine ni 40 ingahe ningahe 40 ingahe nimishi ubwo ni 30 ningahe nyine aha urakoze Pastor Janvier twihuse gatoya uyu munsi uyu munsi Pastor Janvier uri umushumba w'itorero muri Blessing Miracle Church uyu munsi wa none hari abasore n'abakobwa bari muri iryo torero uyu munsi wa none harimo abakobwa bareba Pastor Janvier aracyari umusore cyangwa se ushobora kugira ariko Pastor Janvier ugira ibintu by'amasengesho no gusengesha urubyiruko nsengesha abantu bose b'ingeri zose ariko amasengesho masengesha ubwo mu buhe buryo mu itorero oya urabona nk'ubu ngubu mu rusengero uri pasteri w'urubyiruko cyangwa uri pasteri w'abagabo n'abagore n'abakobwa n'abasore nyobora bose uyu munsi wa none ejo cyangwa ejo bundi ni urugero turimo turatanga umugabo n'umugore bashobora gushwanira mu gitanda mu cyumba Pastor Janvier ni umusore umugabo azakubwira icyo yapfuye n'umugore cyangwa umugore azakubwira icyo yapfuye n'umugabo mu buriri uzagikemura ute kandi utakize cyangwa waba warigeze kubigeragezaho nk'umusore hanyuma ahubwo ukaza gukizwa nyuma umva ibyo urukereka niba ushaka kunjyana mu buhamya ariko kimwe cyo ni iki ngiki abantu biroroshye it's very simple kuko impamvu byoroshye reka mbikwereke ministeri ya Pahoro yari yenyine Pahoro yabwirizaga abantu bose akahugura buriya ntago dukoreshwa n'ubwenge bw'umubiri dukoreshwa n'ubwenge bw'Imana dukoreshwa n'umwuka umwuka ashobora byose kandi umwuka akuzanira icyizere mu bantu ndetse bigatuma abantu babona yuko ari wowe koko wakiye muri icyo kibazo umwuka rero niwe ukenerwa the anointing amavuta niyo nicyo kintu gikomeye cyane hanyuma rero abo nture nabo inshuro nyinshi kandi nkabagira inama kandi za nama zikaba successful ku rwange ruhande nta experience mfite mu by'umubiri ariko mu mwuka kuko umwuka amenya n'ibitari mu yandi magambo niba kugisha inama ibyo udashoboye gukemura uratubabwira ati mbohereje kwa poso hanyuma poso abagira inama
So muyandi magambo rero dore rero sasa Paulo ya Timoteo yaranditse Timoteo gatatu ngire ngo ni wa mbere wa Timoteo gatatu yaranditse aravuga ngo umwe episkopi agomba kuba ari umuntu umeze ute umwe episkopi agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe cyangwa se umugabo umugore w'umugabo umwe kandi agomba kuba adafite abagore barenze umwe aha uwo ni umwe episkopi bagiye ugomba guhabwa inshingano z'ubwe episkopi kandi umwe episkopi na uguriwe kukuru umushumba urumungere agomba kuba ari umugabo agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe none wowe ni gute wimitswe gute uri umusore kugira ngo ube umwe episkopi kandi utagira umugore urumva ho nta kurengera kwabayo kubwa ibyanditswe byera reka mpite nkuba nkusubiza biroroshye cyane ubundi hari biriravuga ngo si byiza kuyo muntu aba wenyine si byiza kuyo siko bimeze ni kimana yivuje ngo si byiza niyo mpamvu nawe ubona ko hari kibura umva hari icyuho kandi ndababarira abantu babimbaza ndababarira ariko vuba naza kubikemura uretse ntari nabikemura rero bitari byakemura vuba vuba birakemuka n'ukuvuga ngo vuba birakemuka birakemuka sibyo icyo kibazo kirarangira na wenda n'uyu mwaka cyangwa n'uyu simbizi hanyuma ushaka kukubwira iki Pastor Janvier uretse gatoya Pastor Janvier uravuze ngo abantu babyibaza cyangwa babikubaza iki kibazo cy'ubuseri bateri kirarangira na n'uyu mwaka niba atari ibanga ukaba ufite ubwira ngo ndagukunda Sheri nakaba yavugira kwemera urukundo Pastor Janvier uyu muntu yaba hari muzakorana ubukwe oya ntagaraboneka abakobwa mukurikiranye isezerano TV abakobwa mwese mukurikiranye isezerano TV uyu ni umusore ni na pasteri yari imitswe no musore mwiza ukaba ukurikiranye isezerano TV fatiraho dore Pastor Janvier avuze ko fiance ntawe niba yarakubwengara gukunda arakwihakanye nuko mu byukuri urakoze cyane nibyo urakoze kuko unkoreye publicité wenda oya niba hari wabwengura mukunda amenye ko adahari ntawe hari by the way ntawe so ubu rero niba ubiteganya muri uyu mwaka urumva wakiha intego cyangwa umuhigo waryari oya ubundi nihaye imihigo inshuro nyinshi is big a failing ariko uyu mwaka se woni biferi ubwo nabwo nta kibazo nzategereza utaha igihe bizakemukira ko imana yampaye imbaraga ndafite imbaraga Pastor Janvier hari igihe abantu ba ikibazo nta gushubije ikibanzo cyose reka mbanze nkigusubize hari ikibazo mbajije urambaje uti ariko ese ubikora gute cyangwa se iryo zina uri handlinga gute reka nkubwire rero guhera ku bantu guhera kuri Dawidi Dawidi yimitswa ashyirwaho amavuta akiri mu ishyamba yari umusore ndetse w'umugenda muto cyane kurenza njyewe noneho reka tugende kuri role model wacu role model nubwo of course aturenze ni role model ariko ni Kristo nujya kuri Dawidi buretse gatoya nujya kuri Dawidi Dawidi yimikishijwe amavuta na Samweli arangije yararangije yisubirira mu ishyamba kuragira intama nyuma noneho nibwo imyuka mibi biravuga ngo urwambere rwa Samweli bice 17 ngire ngo murongo wa 15 biravuga ngo imyuka mibi ituruka ku Uwiteka ifata Sauli kubera ko Sauli yanze kumvira Imana mu byo yari yashinzwe gukora bashakisha umusore bashakisha umuntu w'umucuranzi ushobora kuba yacuranga neza indirimbo nziza imirya y'inanga ikagukora neza bahamagara Dawidi ratangira aho ngaho gukora ariko ibijyanye n'iby'ubwami no kwinjira mu ntuzi byari bitarabaho yari yasutsweho amavuta nanone dusubiye inyuma gatoya Dawidi habaye inshingano zivuga ngo buretse gatoya habaye inshingano zivuga ngo uzica umwami buretse gatoya umwami Sauli yaravuze ngo uzica Goliyati nzamushingira umukobwa wanjye Mikali amaze kwica rero Goliyati aho niho yaje gushyingirwa Mikali atangira inshingano zinuze none wowe ni ziri hesezerano waba warasezeranye buretse nyine nkubwire reka ngusubize sibyo kandi Imana ishimwe ko umuntu uri kumbaza ibibazo ndamuzi dushobora kuba dufite ikibazo duhujije okay right in server no reka twihute tujye wenda reka noroshye ibintu twihute reka nihute twihute tujye kuri Timoteyo Paulo ni wa murenge aramunoma aravuga ati mu basore mfite uyu musore ni nyangamugayo ko umushumba agomba kuba ari nyangamugayo hari ibintu biba bigomba kumuranga nyine noneho
aravuga ati Timoteyo wamagaye ugiye muri uyu muhamagaro uri mutoya ariko ngiye ndi spiritual father nzajya nkureberera akajya muhugura ubundi yuzi ko hari ibyo utari wamenya ukiri muto ugomba kufite wegera umubyeyi cyane nange rero negera abakuru ndabigira bambanjirije cyane kugira ngo ndusheho kumenya byinshi so nukuvuga ngo ndacyari mu rugendo hari ibyo ntari namenya ariko kandi umwiga burya arutuwanga kuko buryo iyo umuntu ari mu ishuri ushidukeje ubundi yabaye dogiteri ugasanga yanaguciyeho kiri kuri ntuza kuri secondaire cyangwa se kuri kaminuza hanyuma Timoteyo oya Timoteyo nta mugore yari afite niba warize teoloji Timoteyo nyine Timoteyo ntago yari afite umugore ariko yarabyanditse ntabwo umushumba ni muntu ki oya ntabwo ari wewe wabyanditse ahubwo ni Pawulo wandikiraga Timoteyo aramwandikira uko agomba kubameza noneho abwira kuko yari kiri umusore aramubwira ati rero abagabo uzajya ubahana abakuru uzajya ubahama na nk'ababyeyi bawe sibyo ntukabatondomere ngo ugire gutya noneho abo mungana ubahane nk'abashiki bawe n'abakuru bawe cyangwa barumuna bawe urumva yamubwiraga discipline muri uyu murimo so iyo umurimo rero iyo uyurimo uhamagariwemo uri umusore bisaba discipline ni discipline gusa nta bindi bindi kuko Imana iba yakwize iguha imbaraga zigendanye n'uwuriwe kugira ngo utazakorera mu makosa. Bayo reka nkubwire tutaciye no ku ruhande nge maze kubona experience ingaragariza yuko abantu bubatse ingo aribo bahura n'ibishuko biruta ibyo twaye duhura nabyo. Niba umuntu ashobora gutekereza yuko dushobora kugushwa ngo nuko tudafite abagore tutashatse ibyo ni ukwibeshya cyane. Ibishuko ushukwa nabyo cyane cyane iyo wamaze kwinjira muri risezerano nibwo Satani akwanjama. Ngewe se yaba nshaka hwiki ahubwo ya wenda ashobora kuntinza kugira ngo ngomeze ndi ngiyenyine nkomeze bitari byiza ko Imana ariko yaravuze ngo si byiza ko tuba twenyine izabikora ni Pastor Janvier buretse gato ya Pastor Janvier baca umugani mu Kinyarwanda ngo sindyaka abayariya kandi sindyaka abayariya kandi izo mbaraga zikuvana mu myaka 10 na zikaba zikugejeje mu myaka 30 na ukaba uyoboye itorero ririmo abakobwa beza abadamu beza izo mbaraga zikura he zituma ugera mu myaka 30 na ukaba utarashaka kandi uri pastor wa izo mbaraga ni imbaraga z'Imana izo mbaraga zishoboza umuntu zimufata izo mbaraga kandi aho zamfatiye ntago zandekuye ntago zakuye nta kwinyagambura none se ni iki kituma ushobora kubukora ukora deliverance Ntago ngewe nashobora gukora deliverance ahubwo umwami wanje muri nge akora deliverance impamvu mbikubajije impamvu dusoza deliverance ushatse kuvuga no gusengera abantu kugira ngo babohoke iyi rwose aho wowe iyo urebye mu myaka 30 ntabwo ushobora kuba uboshye kandi uri pasteri kuba ugambirira gushaka umwaka ukagenda udashatse ntacyaba cyarakubokeye wowe mu busore reka twebwe ubundi byacu ni by'Imana byacu bimenywa n'Imana cyane kandi niyo ibihandoringa kandi bihandoringa neza kuba Aburahamu yaragize imyaka 100 atari yabyara akabyara ku myaka 100 nuko ni ku Imana yarabihisemo urumva kugira ngo igaragaze ko nubwo isezerano ishobora gutinda ariko amaherezo bisohora ubu rero ngewe nari kwicuza iyo nza gushaka kare kubera ko hari ibintu byinshi narinze ariko uyu munsi wa none nishaka nzajya yo ngiye kuko hari ukuzinduka ukazagaruka inyuma ariko bitewe na experience maze kubona bitewe n'ibyo nyuzemo ndatekereza ko bizagenda neza kurushaho sibyo aha urakoze cyane kubakunza ibisezerano TV bakwitegereje bakurikiranye icyo uvuga amagambo babwira hari ushobora kuba afite ikibazo nk'icya Pastor Janvier ari urubyiruko atinze mu busore mbese ni iyihe mpuguro abayabaza wumve bazamve gatoya turimo turasoza kuko ndagira ngo usezere ni izihe mpuguro watanga ku bantu bameze nkawe uyu munsi wa none cyangwa waha urubyiruko kugira ngo kandi uhite unatanga igihe uvuga ati jyewe igihe mazemo mu byukuri ubusore ndaburiye mvaye mu rubyiruko mu buryo ubu n'ubu ariko ndizeza abanyitegereza bose abanzi abakristo nyobora n'umushumba wanjye mukuru ndabizeza yuko igiki niki kubwo gufashwa n'Imana byagenda gutya tanga impuguro nk'iminota 3 cyangwa 2 dusoza urakoze cyane ubaje ibibazo byiza cyane
hanyuma reka hari akantu keza cyane ushaka kugira ngo mbwire abantu badukurikiye igihe kimwe nigeze kubwira umushumba wanjye yitwa Pastor Poda Bishop Poda noneho ndamubwira ngo ndashaka kugira ngo unsengere Imana inyubakire urugo ne ku ntazagwa mu byabyo ubusambaye uzikuntu yarambwiye ngo kuba washaka sicyo cyatuma utagwa mu byabyo ubusambaye kuko ugushaka sibikuraho icyacyo ubusambaye uwo muzi uba mu muntu umuntu awuranduramo mbe ntago nukuvuga ngo gushaka ntago ari byo bituma umuntu atagwa mu busambaye ahubwo ugomba gutsinda ubusambanye na mbere yuko ushaka iryo jambo ryinjira ibitekerezo uyu munsi wa none ryaranyubatse mu yandi magambo iyo nza gushaka kare kuko nge nashatse gushaka mfite nk'imyaka 20 iyo nza gushaka icyo gihe ntabwo nari gushaka nkifite umuzo wo gushabira muri ngewe ko ari igihe udasambana ari ukuta atari utari umusambanye ahubwo kuko wabuze opportunity amahirwe yo kubikora noneho rero Imana naje kuyisaba imbaraga zigwira mu mutima wanjye kugira ngo nsinde kamere kuko burya erega twebwe abarokore nk'urubyiruko ikintu kitugerageza n'iki kindi nta nzoga itugerageza nta bindi bitugerageza akenshi ni Afrika yepfo Afrika yepfo ni kuri Afrika nta bindi Afrika yepfo umva nta kindi kigerageza urubyiruko akenshi usanga ari imibonano ibagerageza cyane ariko maze kubona imbaraga ubu maze kubona imbaraga izi imbaraga nzazinjirana mu rugo ku buryo urugo buriya ngo wariye ni urye wariye ngo ni urye hari igihe ugira gutya ukinjira mu rugo noneho ugasogongera ukumva n'ibyiza byawo ugashaka noneho gukomeza ugenda kuri iyo utubatse za mbaraga ugwiza imbaraga z'umutima ni hahandi abantu batangira kugenda bacana Pastor Janvier turashoje ariko ndagira ngo usubize aka kantu uhitugira n'abantu inama Yesu Matayo 19 umurongo wa 5 yavuze abantu b'inkone uburyo butatu hari inkone zakonwe ni kubw'ubwami bw'Imana hari nizikonwa n'abantu hari nizikona ubwabo ese mu gihe waba waratinze gushaka ukaba warahuye n'inkone z'abantu ukaba warakonwe n'abantu utabizi uyu mwana w'umukobwa nagera mu rugo icyo yaraje gushaka akakibura icyo gihe bizagenda bite oya ntago bimeze gutyo ubundi uri muzima cyane muzima umva icyo bivuze ubundi imbaraga z'Imana ntabwo Imana igihamagara inkone ntabwo Imana ishobora kuguhamagara uri umuntu ufite ubukone muri wowe Oya Yesu yarabivuze ariko hari inkone z'ubwami bw'Imana ubona abapadiri cyangwa ziriya rero ntabwo ari uko imibiri yabo idakora irakorana cyane kuko umubiri wawe udakora sinzi niba Yesu yagukoresha ahubwo kuko nta kwihangana aho ngaho ntabwo hagaragarira kwihangana kwawe kwihangana kuzagaragara ryari mu gihe umubiri uzaba uri muzima ariko kandi ukawukoresha aho ukwiriye gukoreshwa so aho rero navuga ngo imbaraga z'Imana nizo ziguhindura kandi ntabwo ari imbaraga z'Imana nizo zikurimo zigukoresha hanyuma hereza nagiraga abantu inama kugira ngo bagire imbaraga z'umutima kandi bakiri mu rubyiruko bagire imbaraga batunge imbaraga z'umutima zibashoboza guhagarara badatsinzwe n'uburiganye bwa Satani nibagira no mu ngo zabo ingo zizubakika neza kandi n'ukuri yutabeshe Imana nayo ntago ikubeshe kuko Imana ntago ibeshe hanyuma Imana iwe umugisha mu izina rya Yesu Kristo wakoze cyane nawe kuba kare turi kumwe uwagukira se Pastor Javier umuntu wari wese yifuza kuba yaguhamagara akeneye kukugisha inama ashobora guca mu gikari dusaba abantu bace no muntu ze bakoreshe ya bakore subscribe bakoreshe ya kandi batange n'ibitekerezo byiza tuvuge ngo uyu n'urubyiruko ni Pastor Janvier umupastor hanyuma bakubona gute mbona kuri Kizabonwa TV cyangwa se bashobora yego Kizabonwa TV haba hariho ibiganiro byacu byinshi kandi rwose ni byiza cyane tuzajya tugendanirana Kizabonwa ntibavuze barabizi cyane hanyuma reka mbahe nomero za telefone ni 0788 1 8 3 8 ubwo ndatekereza ko uyu ubishaka yasubiza inyuma agahita abibona nanone
Pastor Janvier reka tugushimire rero ku bw'Isezerano TV ntabwo ndige umuyobozi w'Isezerano TV hari gahunda yararimo yitwa Evode niwe muyobozi w'Isezerano TV ku bwo kigano gitambutse ni Pastor Niyonzima Claude tubabwire ngo Imana ibahe umugisha ku bw'Isezerano TV tugusaba gukora subscribe ukanda aho hatukura ukande ku kiganiro hanyuma urabona aho hatukura ukandemo hirya yaho urabona akazogera nako ugakandeho uraba ubaye umwe w'Isezerano TV kandi Imana iraguha umugisha. Pastor Janvier rero ndibwira yuko utari umushyitsi ku Isezerano TV ubu rwose gisinkira umushyitsi ndumva uzagaruka kandi abantu rwose batange subscribe ntuve abantu umugisha rero ntuve hano udakoze subscribe yitange rwose unasharinge ku bandi Imana iba umugisha cyane sabira abantu umugisha reka mbasabire umugisha Imana turagushimiye ku bw'Isezerano TV turasenga ngo rikomezwe cyane kandi rigere ku bantu benshi izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro dusengeye buri muntu wese warudukurikiye reka imbaraga z'Imana zimufate imbaraga z'Imana zimubeho kandi areka umucyo umutambikire abari babushwe na Satani babohoke abari bakubiswe n'umwanzi reka uyu mwanya wa none ha habundi ku butabazi ku buzima bwabo turasenze ngo twongere abakizwa ku Isezerano TV utwongere benshi abari baraguye bongere kubyuka abari babuze imbaraga bakira imbaraga urakoze turagushimiye kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Imani bahumugisha mwese Isezerano TV mu izina rya Yesu. Amen.